ni cyane kuri cano uyu munsi nejejwe no kuba ngufite wowe uri kureba videyo y'uyu munsi ukaba uri mushyashya ukaba utari wakora saasikurayibe ntugende udakoze saasikurayibe kandi niba nawe usanzwe ndagushimiye cyane kuba ureba videyo z'uyu munsi ntabatindiye rero reka tujye muri videwo y'uyu munsi aho nakiriye kiriya ibaruwa y'umwe mu bantu badukurikirana mbashimira cyane kandi mwese munyandikira ansaba yuko namubwira impamvu ki ari guhura n'ikibazo gikomeye cyane aho umu ekise we cyangwa se umuntu bakundanye mbere atamureka burundu ahubwo agenda akagumya agaruka umunsi ku wundi ntatume ubuzima bwe bukomeza nk'uko we abyifuza arambaza ati rero natasha ni iki kintu nakora muri kano kanya kugira ngo uyu muntu mu by'ukuri amve mu buzima bwanjye” naje gusanga rero yuko hari ibintu bishobora kuba intandaro cyangwa se bishobora kuba ariyo mpamvu uyu muntu agumya agaruka mu buzima bwawe ikintu cya mbere rero navuga ahangaha wasanga ntawe uri kumwitaho nk'uko wabikoraga cyangwa se bamwereka nkeya nk'uko wayikoraga akaba ariyo ntandaro imwe imwe rukumbi ituma agenda agaruka umunsi ku wundi ashobora kuba yaribeshya akava muri uwo mubano wanyu atekereza yuko birangiye akavuga ati uyu muntu ngiye gukundana nawe uri hariya mu by'ukuri nzamukunda kandi nawe azankunda nk'uko bimeze ugasanga muvingi ariko ahitiye mu rundi rukundo atari yakira ibikomere by'urukundo yari arimo muri kumwe agahita ajya ku wundi noneho yagera hahandi agasanga mu by'ukuri atari tayari agasanga keya cyangwa se uwo muntu ahaye urwo rukundo ntabwo ari kurumuha mu by'ukuri nk'uko abyifuza so akaba ariyo mpamvu ubona akenshi agenda agaruka agenda agaruka kugira ngo yongere agire iyo konegisi yo kuba mu rukundo mu by'ukuri icyo rero ni ikintu cya mbere gishobora gutuma agenda agaruka umunsi ku wundi ikindi kintu wasanga uri kumwe n'undi muntu mushyashya bikamwanga bikamwangamunda akumva ashaka gukora uko ashoboye kose kugira ngo akugarukire iyo ukundana n'umuntu akenshi ugakora ikosa ryo gutandukana nawe uwo muntu yamara nawe kwibonera undi muntu ugasanga wowe wamutaye akenshi bikwanze mu nda so ahangaha rero arashaka kugira ngo akwereke yuko nubwo abona uri kumwe n'undi muntu mu by'ukuri yuko bitamunejeje niyo mpamvu ubona rero agenda akagaruka akagenda akagaruka kuko ashaka kugira ngo uwo mubano wowe watangiye kano kanya mu by'ukuri uhagarika ahubwo uwuhe agaciro urukundo yagukunze wowe ndetse ubibone kandi yuko ari seriyasi ko yakongera kugukunda iyo rero niyo mpamvu ya kabiri ushobora kuba ariyo mpamvu usanga uwo muntu ari kugaruka mu rukundo rwawe rwa buri munsi wasanga kandi ubu umeze neza wara muvingi zone uwo muntu mushobora kuba mwaratandukanye mu by'ukuri bitewe petetere n'ibibazo mwari mufitanye haba mu rugo cyangwa se mu mutungo cyangwa se akazi kararangiye hari ikintu gishobora kuba kirabaye intandaro muri uwo mubano wanyu wowe rero kuba uri ahangaha kano kanya ugasanga wari zone ugasanga urukundo rwawe ushobora kuba wararuparitseho gatoya ukabanza ugafokasinga ku buzima bwawe ukajya mu ishuri ukiga ugashaka akazi ukabona akazi keza eeeehwana ugasanga ubuzima kano kanya urabufite kabisa uri hapi uranezerewe uri kwiyitaho uko bishobotse aho ari ugasanga yuko ababaye mu by'ukuri kubona yuko hari ikintu wagezeho noneho akaba yicuza impamvu kiyakuretse ukabona ariyo rero ntandaro ituma akugarukira mu buzima bw'ati e ndabona yarageze kuri bya bintu nshobora kuba naramutaye kuko nta mafaranga yari afite ubungubu noneho yayabonye ibintu bimeze neza you know what ubu ngubu ndashaka uko nshoboye kose mugarukire ndebe yuko twabana nawe iyo rero akaba ariyo mpamvu ubona agenda akagaruka umunsi ku wundi ikindi kintu hano nakongeraho wasanga uyu muntu mu by'ukuri akigukunda iyo wakundanye n'umuntu kugira ngo umureke hari impagite hari ikintu muba mwarakoze hari ikintu kibahuza kugira ngo urwo rukundo rubeho mu by'ukuri rero niba ubona agenda akagaruka si ukuvuga y'uko yamara ngo cyangwa se rwa rukundo yari agufitiye rwarangiye burundu urwo rukundo mu by'ukuri ruracyahari n'ubu ngubu niyo mpamvu ubona agenda akagaruka akagenda akagaruka kubera y'uko rwa rukundo ntawo rwagiye ruracyahari aracyashakisha areba yuko wamuhereza censi ya kabiri yuko wakwibagirwa ibyabaye byose yuko wamubabarira kuko urukundo ngo nurubabarira urukundo nyarwose arifuza kugira ngo ubibone ibyo byose niyo mpamvu ubona agenda akongera akagaruka ikindi kintu hano nakongeraho yuko kuki koko mu by'ukuri arimo aragenda akagaruka akagenda akagaruka ntazi zidakomanyeho amahembe mushobora kuba mwarahuye n'ibintu kabisa bitoroshye mu rukundo rwanyu intambara zikomeye cyane aho mwembi mwagerageje kugira ngo ngo murwanire urwo rukundo ariko rukanga rukaba rugatuma mutandukana noneho kano kanya nubwo yagiye kure yawe bishobora kuba ariyo ariwe byaturutseho cyangwa se nawe byaguturutseho ubu ngubu akaba afite ikintu cy'ipfunwe mu mutima we uwo mutima we urarwana buri munsi ari kwicuza kubera iki kubera iki ibi bintu byabaye kuki ari ngewe ari kwicuza akavuga yuko koko amakosa ye amakosa yose ashobora kuba ariwe yaturutseho so afite ikintu cy'ipfunwe mu mutima we gishobora kuba gituma ariyo mpamvu ashaka kugira ngo akwegere ariyo mpamvu ubona agaruka kenshi kuko afite icyo kintu cy'ipfunwe kuko umubano wanyu warangiye nk'umuyaga uhuha ako kanya so icyo nacyo rero niyo mpamvu ubona atuma aza every time ashaka kugira ngo uwo mubano wanyu wongere ubeho birashoboka kandi ko ari yo mpamvu ko hari ikintu gikomeye yatakaje aha kandi aha kandi navuga yuko hari igihe ashobora kuba yumva yuko hari ikintu gikomeye cyane gikomeye cyane mu mutima we yatakaje mu buzima bwe hari ni nko kugenda ukabura urugingo rw'umubiri wawe mu by'ukuri rwa terese porutaro ni nk'amaso yawe ashobora gutuma agufasha kureba imbere yawe ukayabura so ukumva yuko waguha iyo censi yo kugira ngo wongere ubone ayo maso wongere ufunguke urebe ibiri imbere yawe so wari umuntu uri witeze imporuta cyane mu buzima bwe noneho kuba yakubuze ni ikintu kimubangamiye kano kanya gituma adasinzira gituma ata basha no gukora ubundi buzima kubera yuko yumva ko yatakaje ikintu gikomeye cyane mu buzima bwe niyo mpamvu rero ubona agenda akagaruka akagenda akagaruka kuko kuri we yumva yuko wari umuntu w'agaciro cyane mu buzima bwe ikindi kintu navuga ahangaha hari igihe abantu babaho mu by'ukuri bashaka kugira ngo bakoreshe abandi so akaba abona yuko mu by'ukuri uri umuntu uri izi guhita ageraho ako kanya avuga ati uriya muntu ibyo ari byo byose imyaka itanu icumi makumyabiri twabanye nawe hari umubano ukomeye na banki nawe ndakeka yuko kumugeraho kano kanya inkoresha n'inkoresha y'amacurike inkoresha bwa buryo nzi neza ariko ndahita amufata ako kanya uri aho ngaho usa nk'aho uri isoko aza kuvomamo y'ubuntu uri izi kugira ngo yinjire mu buzima bwawe hari imiryango myinshi ufungura kugira ngo aze yinjire so aha rero navuga yuko kuba umuha iyo poritinite kuba ufungura inzugi umureka aza akinjira enitayime ni ukuvuga yuko kuri we afite iyo censi niyo mpamvu ubona agenda akagaruka agenda akagaruka muri wowe uku wamo byuti aho kerekana byigewe icyumweru sinzi ibintu byacu ugenda ukagaruka bimeze gute so kuba umuha iyo y'uko yinjira akakora ibyo akora agasubirayo ya ni kimwe rero mu bituma ubona agenda agaruka kubera yuko uwo mugozi ntabwo wari wakatika neza ariko arifuza kugira ngo abane nawe kuko hari ikintu agukuraho wasanga tena ahari ari ari kwifuza kugira ngo agukontorore yee wa muvinzone noneho ufite umuntu mushyashya uwo muntu mushyashya rero akaba afite amakuru yuko yawe umubano wanyu ushaka kugira ngo ukomeze ukomere so ari aho ngaho rero kugira ngo agukontorore yinjire mu buzima bwawe agufunge amaso akwereke yuko nta yindi si iri aho ngaho mbese niwe gusa uri aho ngaho kugira ngo umubone so arashaka kugira ngo utazana undi muntu mu buzima bwawe arashaka kugira ngo agukontorore ubuzima bwawe ya niyo mpamvu ubona agenda akagaruka akagenda akagaruka kubera yuko ashaka yuko uta muvingi ahubwo akugumane aho ngaho kuko muri we ashobora kuba akigukunda cyangwa se ntashaka kugira ngo abone wowe umuva inzone ukabona uwundi mu bantu wasanga akumbuye uburyo wamwitagaho mu gikorwa cy'urukundo gaze iyo wabanye n'umuntu si tuyira umugore n'umugabo ukagenda ejo cyangwa ejo bundi burya ngo hari umugani baca mu kinyarwanda ariko si nk'wibuka neza ngo aho ikiye ntabwo nibuka neza uko bawukomeza ariko ngo burya ngo aho mwahuriye akeje murahahora niko ntabyita so iyo rero yaciye aho hantu icyo gikorwa uburyo mwagikoraga ibyo bintu byose biramumisinga akagenda agasa nkaho agiye gusara ni nayo mpamvu usanga koko mu by'ukuri agenda akagaruka akagenda akagaruka mu buzima bwawe kuko amisinze cya gikorwa mu by'ukuri mwakoraga mwembi kandi kikamunyura nubwo habayeho amakimbirane agatuma umubano wanyu usenyuka ikintu cyanyuma ngiye kurangirizaho wasanga kuba akuri kure bimworohera cyane kongera kuba mu rukundo ruri dip noneho yamara kuba aho ari akiga gukunda ni akamenya akamaro ko gukunda ese umuntu akunda gute ese kuko bibaho yuko umuntu akunda so iyo time out yagiyemo yicaye aho ngaho yatekereje impamvu ki yatumye ava muri uwo mubano yize gukunda noneho ubu niyo mpamvu ubona agaruka buri munsi kuko ashaka kugira ngo abikupuruvinge yuko yahindutse ko yabaye undi muntu mushyashya niyo mpamvu ubona agenda akagaruka noneho ubungubu arashaka kugira ngo abikwereke yuko ari mu rukundo nyarwo ngibyo rero ibintu nabateguriye uyu munsi nizere yuko abafite aba ekise bose niba wakwicara ukareba ibi bintu nkuko ntibabwiye ukishyira ku munzani ukavuga ute ese bimeze gute ibi bintu byaba bindiho bimeze gute yandakeka yuko nturaburamo ibintu bikeya uza gusanga koko ariyo mpamvu uwo muntu agenda akongera akagaruka ngaho rero mugira umunsi mwiza aho muherereye hose ntiwibagirwe gusaswabinga kuri cano iyi videwo kugira ngo ifashe abandi benshi baba bafite ikibazo nk'ikingiki usigire komenti yawe nkunda cyane aho hasi muri komenti kugira ngo menye uko namwe bamwe mu byakiriye kandi tujye tuhora tuganira aho hasi muri komenti mwinyandikira koresha imeri yanjye gayizi unyandikire ungire sitori zanyu ndazikunda cyane nyandikira kuri yasitagaramu ndakeka narabisize aho ngaho yasitagaramu yangira aho ngaho nyandikira kuri imeri nta watsapu mfite muri kano kanya abantu benshi murimo muransaba watsapu ariko ndimo ndayitegura muri iyi minsi gayizi nzayibagezaho vuba aha ariko kuri ubu ngubu ndimo ndakoresha imeri cyangwa se instagram cyangwa facebook byose narayibahaye bahaye aho ngaho naho ubutaha rero imana ibarinde aho muri hose cya cya bye